kamaze kuntwara nisanze nagiye kure. Kuri mu ishyamba ry'inzitane nakomeje kubiyera, kera kabaye mbona karwa. Mbona maso ndebera kure, ngo ngere mu cyumba cya 54 cyane utwana tukiye. Akomeje kundeba nibira, aje kwisanga mu butumire nzi umudikitateri yari yarayibaje mu rutare abaturage bapfira ku mihanda. Nasanze n'iminsi mikuru yishimiye amatora yatsinze, byo nubwo yari umwirabura ndetse bande yabyinaga yatsinze yabyinaga n'abazungu. Yanyuze mpita nigira mu cyumba kiri ku ruhande, ninywere kamwe ndeba inkumi ebyiri zibyina. Zirabyina kugeza inkumi ya gatatu zisanze, gusa zagaragaje ubushake buke bwo kujyana n'iya gatatu. Gerageza kunga y'amaso yandebaga ngo nkanguke.